Hello guys, nkuko bisanzwe ni Shingiro Shakt ukugezaho update ku bintu bigiye bitandukanye. Uyu munsi ni umunsi mwiza waramutse neza ndagira ngo nkugezeho amakuru ya entertainment niyo nkuzaniye muri aka kanya. Nkuzaniye induru imaze iminsi ivuga hagati ya The Ben ndetse na BLUCE Melodie, cyane cyane ku ndirimbo bakoranye ariko bikarangira idasohotse. The Ben rero mu kiganiro n'itangazamakuru yaje kudusubiza ibintu bigiye bitandukanye kwibibazo byibazagwa cyane. Icyo ngusaba ni gukora subscribe ubundi ukankurikira ku mbuga zose ni Shingiro Shakt, ku Instagram ni Shingiro Shakt official n'ahandi hose ni Shingiro Shakt, ubundi tukabana neza cyane. The Ben rero akaba yarahuye n'itangazamakuru ku munsi wo kwa gatandatu tariki ya 9 2024, akaba yarabajijwe ibibazo bigiye bitandukanye nawe akabisubiza mu buryo bwinshi kandi atanga n'umucyo ku bintu byinshi bitandukanye abantu bose bibazwagaho. Ati mu kiganiro n'itangazamakuru rero kuri uyu wa gatandatu tariki ya 9 werurwe, yavuye imuzi ibya yandirimbo rwose ye hagati ye na BLUCE Melodie yabitanzeho umucyo ufatika cyane. Reka twibande noneho ku bibazo yagiye abazwa tugerageza gukoresha amagambo yagiye akoresha mu buryo bugiye butandukanye. Ikibazo cya mbere yabajijwe yarabajijwe ati kuki indirimbo yawe na BLUCE Melodie itakozwe. Yaravuze ati icya mbere biragoye kuba rwose nahamagara umuntu ngo aze dukorane indirimbo narangiza nka mujujuje, ahubwo noneho nahuye na BLUCE Melodie 2017 azanye n'inshuti yanjye yitwa Omari. Uyu Omari rero akaba yaramaze iminsi ambwira ko BLUCE Melodie ashaka ko tuganira no kungisha inama niba naramuhamagaye nkigira mu byanjye ambabarire rwose, gusa nta wundi mutima wari urimo. Ati nge siniyiziho rwose gusuzugura kandi ntago nigeze musuzugura. Ahangaha yatanze umucyo ko atigeze amusuzugura, ahubwo wenda ibyo bari bihaye mwanya niwe waje kuba muto. Yaje gutanga n'urugero aravuga ngo reka mbahe urugero ku ndirimbo ya Medi na Diamond Platinums. Iyo bakoze mbere ntabwo Diamond yayikunze, iya kabiri nayo ntabwo Medi yayikunze. Iyo antekereje nabi kumva ko nagusuzugura biba ari bibi cyane. Uvuga ngo The Ben ntabwo yigeze asuzugura Melodie, kandi yatanze ikiganiro avuga ko atazigera asuzugura umuntu nkawe kubera ko yubaha BLUCE Melodie, kandi ngo na BLUCE Melodie nawe arabizi ko The Ben ari umufana we cyane. Abajijwe ikindi kibazo cyaragiraga kiti BLUCE Melodie numwe mu batanze ikiganiro muri Rwanda Day, wowe byagenze gute? Icyo kibazo yabajijwe. Noneho The Ben yaje gusubiza avuga ngo mbere yuko subiza icyo kibazo, wowe wakwishimira ko umuntu umwe yiharira iterambere? Nicyo kibazo yahise abaza n'umunyamakuru. Ati tuvuga gutera imbere ku gihugu iyo tubona inzu nyinshi. Ni kimwe n'umuziki rero, nimubona umuhanzi ari ahantu heza mwibyibazaho, ahubwo mutekereze undi uzaba uhari ubutaha. Yasubije neza cyane ngira ngo abantu bose bahita bifata ku munwa baravuga ngo cyakoza ikindi gisubizo cyiza cyane. Yabajijwe ikindi kibazo aravuga ngo BLUCE Melodie muhurira muri Rwanda Day ngo BLUCE Melodie muhurira muri Rwanda Day mugasuhuzanya wamubwiye iki? Ngo umunyamakuru avuga ngo ko wahuye na BLUCE Melodie muri Rwanda Day mugasuhuzanya wamubwiye iki? Yasubije agira ati biragoye ko mbivuga cyane, ariko abantu benshi banzi bazi ko iyo duhuye nkora ibishoboka byose tukaganira nkaba nagira ibyo ngufasha. Ninjye wamusanze kugira ngo mwereke urukundo, naramubwiye nti komerezaho barumuna bacu nitwe bareberaho, tumeze nk'aho turi ishusho ku bandi. Numvaga nshaka kumubwira ko byose bishoboka, namubwiye amagambo menshi meza, ariko natangajwe n'uko yabifashe. Nuko yasubije The Ben. Mu kindi kibazo yabajijwe yarabajijwe ati murumuna wawe Green P umufasha iki ngo nawe umuziki we ugere kure? Ngira ngo wenda kuba atabizi uwitwa nka uzwi nka Green P
w'umuraperi ukomeye cyane wakoranye cyane wakoze cyane muri Tuff Gangs ni murumuna wa The Ben. Noneho baramubajije bati murumuna wawe Green P umufasha iki kugira ngo umuziki we nawe rwose ugere kure. The Ben mu gusubiza aravuga ati twese twemera ko Green P ari umuhanga muri hip hop. Abenshi twemeza ko Green P ari ikinege cya hip hop rwose. Ati ni gukora ibishoboka byose kugira ngo abamukunda bongere bamwumve. Green P afite ibintu byinshi cyane ahishiye abanyarwanda. Nayo magambo The Ben yasubijemo asubiriza murumuna we birumvikana. Abazwa iki kibazo ati kuki Medi atitabiriye ubukwe bwawe, nawe asubiza agira ati ibintu Medi yakoze mu bukwe bwanjye birenze ibyo kuba yabwitabira. Ati kuba Medi atarabonetse inaha hari impamvu nyinshi. Njye nitabiriye ubukwe bwe ndi ingaragu. Yashatse kuvuga ko we yitabiriye ubukwe bwe icyo gihe The Ben yagiye muri Amerika, icyo gihe yari ingaragu murabyivuka. Ati hari ukuntu udakwiriye kurenganya rwose umuntu ufite urugo n'umwana. Medi ibyo yakoze abantu batamenye ni byinshi cyane, nta kiruta kwitabira. Ariko kuba Medi ataraje ku bukwe bwanjye ari impamvu ikomeye cyane utakwiye utekerezaho ko ataje. Nibyo bisubizo yabajije kuri cyo yasubije kuri cyo kibazo yabajijwe cyo kuvuga ngo Medi ni kweki atitabiriye ubukwe bwawe. Arongera arabazwa ati wakiriye ute rwose kuba Medi yari yeguriye Imana burundu? Asubiza agira ati icyemezo cya Medi nacyakiriye neza. Ndi mu bantu bamubaye inyuma ye muri ibyo bihe byo kwiyegurira Imana. Ati Medi yahoze ari umukristo, yakoze ikintu nakwita kumaramaza. Yakoze ibintu bimuha amahoro, aho yabonye amahoro niho yagiye. Ngira ngo icyo nicyo gisubizo The Ben yasubije itangazamakuru. Arongera arabazwa ati indirimbo wakoranye na Azawi yaheze he? Ngo bamubazaga indirimbo byatangajwe ko yakoranye na Azawi, ariko bamubaza aho yaheze kubera ko ntiyigeze isohoka. Yasubije agira ati indirimbo yarakozwe yaranarangiye, izasohoka igihe icyo ari cyo cyose. Gukorwa kw'indirimbo si ugusohoka kwayo. Indirimbo yanjye ya kabiri nyuma ya Ni Forever izasohoka mu kwezi kwa gatanu. Ni umucyo yatanze ngira ngo wenda aba entertainment umuntu abifatireho. Indirimbo ya Ben igomba gusohoka mu kwezi kwa gatanu nshyashya nyuma ya no kuvuga ngo nyuma ya Ni Forever nyine mu busanzwe. Arongera arabazwa ati nyuma yo kubana na Pamela watunguwe n'iki? Arasubiza ati Pamela iyo mumenyanye ugira ngo aritonde, ariko buriya ni umusazi byatari kuko aranshimisha cyane cyangwa se yaranshimishije. Kuvuga ngo icyo nicyo gisubizo yatanze abajijwe icyamutunguye kubana na Pamela nyuma yabyo. Arongera arabazwa ati nabahe bahanzi ubona batanga icyizere mu Rwanda? Arasubiza ati abahanzi ni benshi, ariko reka mvuge Kenison, Kenick Shat ndetse na Yuhi Mike na Shemi ni benshi cyane. Yarondoye abo ngabo ba Kenick Shat, ba Kenison, Yuhi Mike ndetse na Shemi. Avuga ko ari benshi cyane kubarondora bigoranye cyane. Arongera arabazwa ati wigeze wumva ushaka kureka umuziki? Ni ikibazo yabajijwe. Arasubiza ati byigeze kubaho ejo bundi, nagiye mu bucuruzi numva buri kuntwara, ariko umuziki uba umeze nk'ikintu nkunda cyane ku buryo ntawureka. Umuziki dukora si uwacu, ikintu ukorera abandi rwose ugomba kucyubaha cyane. Abajijwe ikibazo cya nyuma baramubajije ati ni bande bagize uruhare mu izamuka rya The Ben tuzi ubungubu? Arasubiza agira ati nari maze igihe ndirimba indirimbo ndi kumwe na Tom Cruise, rero buriya iriya ndirimbo amaso ku maso ntiyari iyanjye, ahubwo yari iya Roga undi Tom Cruise
Alex Muyoboke na Ezra nibo batumye njya muri studio no kuvuga ngo abo yashimiye nibo batumye azamuka ngayo nguko ngibyo ibibazo The Ben yaje guhatwa ku tariki 9 hari ku gatandatu abisubiza muri ubwo buryo gusa yagarutse cyane ku kibazo cyari hagati ya The Ben ndetse na Bruce Melodie indirimbo itarasohoka byari byakuriye urundo ku mbuga nkoranyambaga ngira ngo nangereka mushimire